amazina urimwe na rimwe ngo kavuga ngo amazina ngo yaba data ubwe ngo nabandi bantu bakuriye haleluya ibyo nibyo bazadukosora ariko uzi ikintu nababwiye Diane uzi ikintu nababwiye narababwiye ngo mva kubwire Diane ni like agomba kuvuga ngo papa Isaac sivyo ariko Robert kubera ko ndi umuyobozi singomba kuvuga ngo papa Isaac ngomba kuvuga Biveni mu mazina yiwe angahe abiri kuko umuyobozi agomba kumenya abaturage be bose apana kuvuga ngo papa runaka vuga ngo kubu nyine nari gusura papa nari gusura Ndagiro Yonatani eh kama mvuga umugore we kavuga ngo nyirarukundo simvuge ngo papa Gasore kuko nimvuga papa Gasore nukuvuga ngo ndi umuyobozi bizombora mu mutwe sinzangenda igitabo c'abakristo haleluya haleluya ndabeshe ngo kagira imana uwari ufite gahunda yo kunkosora ivuza rikureho hanyuma ija pasteri Karol umva kubwiye nje wiyo nicaye kunte ukabona gusa ndebye ko mwijuru kera imbana amenye ngo runaka yicaye aha kamenya ngo runaka araha kamenya ngo ndaguruka hanyuma singukozaho n'ipantaro yayo kera uko imbana ndanje hanyuma abaturage basanzwe akamakota ngo urabona ngo byagenze gutya nguriya bona akavuga ibonja Imana yaduhamagaye nti tugomba kwikorera mu kavuyo ufite igitabo cyose dore n'abasemusiremere bakazavuga ngo nyushana bato Hallelujah. Hallelujah. Kusinzu kona niki. Ariko mpa kugire grafre. Unshukundu basomi. Eh? Ibiriya ibyo yavuze beza umuvuga butumwa. Nimara nicare. Yavuze ngo kugeza uyu munota icyo yashatse kuvuga grafre. Yavuze ngo kugeza ubunyi. Aravuga ngo abana b'Imana turacyazengurutswe n'urupfu nicyo yashatse kwerekana kugeza uyu munota abana b'imana abakristu turacyazengurutswe n'urupfu ariko bibiliya iravuga ngo urupfu will not have a place in the new Jerusalem la mort n'aura pas une place dans la nouvelle Jerusalem sikomwe mwambyo mshenye ni kumuka ya ungenu kuruku imani ya uza mwa kugezubu nungo tuzo nguru kwenu rufu ali kurufu dala nuvele Jerusalemu la mworo nora pa ini plas haleluya alata muka rongera la uza mwa kugezu yu mnota awa krisi tutura chari moturira kugezu yu mnota tura chari moturira aliko bibire ya uze mwa amarira hazoba muri Yerusalemu jaka aya na aya hano na uragara hano Kampala ariko dala nouvelle cité que nous tous nous attendons amarira azaya hanagura neza ayakureho ayarange haleluya anongera aravuga ngo ndababwiza ukuri ngo kugeza iki gihe ngo abantu turacyafite ubwoba cyane ngo gurupfu ariko arongera aravuga ngo ndabasezerera ndabatanganiza ni itangazo rikomeye aravuga ngo nubwo mufite ubwoba bwo gupfa haleluya amen aravuga ngo ya dans les nouvelles cités il n'y aura pas ni deuil ni cri haleluya ibyo ngo ntibizobaho aravuga ngo icyo gihe imana izabikora izabajyagiye ayo ni amakuru imana yatubwiye haleluya uwenga bagira gutya ndebe ko turi kumwe haleluya turi kumwe none tugiye kumva ijambo ry'imana nta yindi ndirimbo ucishaho rero ukuntu nari numvise nari ngiye neza ayaya ariko kuguruka kwanje kisinza mvungabanye nuko pima ati nenumva no simbuka gutya
Nzababwira ikintu kimwe njyewe nkunda kujana n'igihe sinza ntegereza ngo babanze bacurange ngo babanze baririmbe keriyo mfuye gutera indamwe nkavuga ngo mana yaremye ijuru n'isi mana ikunda Robert nageze kera mu gihe uko kere mba nabasize kure kure mba nagiye kera gaha ndabiyegereje mwese haleluya mbanje kwiyegereza umusaza Gilbert ni bya bindi twavuze ntimugire icyo mukosora ndakurahire no kukwimana ntimugire icyo mukosora ngo nabivu ndakurahire kandi nubikosora uzobikoroganye n'Imana yama uzabukoroganye nayo kuko ntiyampamagaye muri ubwo buryo mwese uko mungana amazina yanyu ku gitabo mu mutwe wa Robert kazansenga nkagusengera nkavuga izina ryawe n'izina rya mama wawe naso mwese nkabafata nkabahuza ani bintu ngo papa runaka ugusimana ibumva ngo ndakwiyegereze muze Gilbert muri iki gitaramo cy'uyu muntu wegere n'Imana yo mu ijuru iguha umugisha ndiyegereza umubyeyi Nyambibi wegere muri iki gitaramo Imana yo mu ijuru iguha umugisha kandi ndabahumurije ngo muhumure kimubwira ikibazo Dawudi si wa mugabo twushakisha mu bitabo ngo tubanze ngo twibaze amateka ye ngo tuza tuzana imibare tuyihuze itari yo Dawudi ni intwari y'Imana uwo ni we mubare nyawo kandi yakemeje icyo ngusaba Gilbert na Nyambibi mwizere kuko Dawudi yizeye kugira ngo tuzogendane mwese twicara haleluya ndiyegereza umuryango ushamikiye kuri muze Gilbert abasinzira mwese muri aha turi mu gitaramo cyo kubahumuriza no kubabwira ngo Imana izahanagura amarira yacu twese uko twayituye. Bienvenue, you are most welcome. Haleluya. Hanyuma ndiyegereza umuryango mwese w'abanyamurenge mwemeye kuza gutabara muri abantu beza ndabakunda ukwanje kose nukurwima kandi mvuze si bya bindi by'abanyamurenge umunyamurenge aza yamatera ubukintu yuzuye uburyarya akavuga ngo ndagukunda ariko njyewe birimo ndabakunda mu kuri kw'Imana kandi ndasinye n'Imana yarasinye haleluya mwese uko mungana aho mwicaye ndabiyegereje ngo muze dukundane dutabarane Imana yo mu ijuru ibagirire neza kandi bahumugisha kandi mwegere amarira yo kurira ubabaye muri iki gitaramo ndakurahire no kuri Imana uyakure turi mu gitaramo cyo kuramya no kwibuka indwara gusa wewe nimbona uhawurira ndakubaza ndabanza mpime neza ndebe amarira utiruye icyo asobanura hanyuma turaza kuvuga amen. Haleluya. Amen. Hanyuma ndiyegereza abandi bashitsi mwese bavuye mu nda. Muzee mwavuye na Kivare turabiyegereje. Abavuye Mbarara babyemfe turabiyegereje. Abavuye handi ntashobora kumenya kuko ntibambaye liste ndabiyegereje. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Turi kumwe n'abashitsi babaye muri Amerika. You are most welcome. And God bless you abundantly. And you are very glad to be with you in this celebration. Hallelujah. Amen. We get in Imana igumugisha. Revera mborana ndagukunda cyane. Mwumvire. Ndagukunda indwara y'Imana. Turakwiyegereje cyane. Imana yo mu ijuru igumugisha. Hallelujah. Amen. Yegereza abavuga kuri. Hari abandi zize. Uraguma muri ibyo pasere n'abandi bose. Hanyuma ngiye kwiyegereza umuvuga gutuma. Nyumara mwitegure na kuko Imana igiye kuvugana na. Haleluya. Amen. Pastor Salomo we hagu. Unaweza ukasimama? Eh? Habari. Wewe ni salama. Salama.